Bagiye kukuvura wowe mabuja. Bakuri kunyumva neza, mukansora ngo akuvure, nabona mutinze nakinjira ngasanga kuri hejuru. Ariko umva mpe, kuba inshuti nawe ntabwo bivuze ngo unkoroneze, ntabwo bivuze ngo ubure ubwenge bwo kuba wakugura telefone. Ariko reka nkwereke. Ngiye kuba inshuti nawe bivuga ko Uretse gato. ubure ubwenge bwo Uretse gato. kugura telefone. Reka nkomeze nshakishe. Shakisha telefone yawe. Noneho wowe Cyangwa ushakishe n'amafaranga niba ari telefone, kuko kugutiza telefone nibyo bituma utamenya no kwigura telefone yawe. Ariko uretse gato. Ibintu byo kugutiza bituma utamenya no Uretse gato, uretse kugenda. Ndimo ndabona ndimo mpura n'ibibazo. Ahubwo karuvati uzagisiga. Uretse Ikote na karuvati. Hari igitekerezo nari ngize, nguriza 20 aho ngaho. Wowe Ahubwo nicyo wagenderaga wifungutira amafaranga, uguriza amafaranga bigeze bite? Nguriza 20 aho nkemura ikibazo, noneho yewe. Nayaguze imiti yo mu kazi. N'ubundi nta nzoga ya nzongo. Kuki? Jyana yajyana. Ubushuti bwawe ni ubw'amagambo. Okay, upe. Byihorere. Upenzi. Oya, byihorere. Uri umujyi ntawe wikorera ibibazo by'undi. Byihorere. Kuba inshuti kandi si ukugenda nikorera ibibazo byawe, urumva? Njye ntabwo mu byo nize bigeze bambwira ngo njye nikorera ibibazo by'abandi. Ariko reka nkubwize ukuri, mabuja, muganga. Umva, reka nawe. Oya, buretse gato. Muganga hejuru yawe, mabuja, kankubwize ukuri, urabizi ko ari wowe wanyikuriye mu cyaro. Bosi ntabwo twari tuziranye, sibyo? Urabizi nyangira n'ibanga. Se wabaye iki? Uretse, urabizi nyangira n'ibanga, ariko muganga hejuru yawe, muganga hejuru yawe, mabuja, njya ngira amabanga kenshi, ariko ibi byo.